twaramuvuze ko ari umukinyi APR ubwayo nayo yarabitangazaga biciye kuri chairman wayo avuga ati hari umukinyi dushaka kuzabona dutinze ushaka kuzajya mu kino Olympic ariko bari bataramusinyisha ngo bijye ku mugaragaro akaba ari uwitwa Mahamadou Lamine Ba akaba ari umukinyi rero wamaze gusinya ikipe ya APR Football Club igihe cy'imyaka ibiri akaba uyu musore yahagurukanye n'abandi ku isasa munani z'ijoro yerekeza mu Bufaransa mu mikino Olympique ariko uyu musore akaba rwose yamaze gusinya mu ikipe ya APR Football Club ubu ni umukinnyi w'ikipe ya Mukarange bavuze bati reka tugende nta wamenye ashobora kujya muri iyo mikino Olympique akakibwira batanaze aba scout baba bari hariya ni iki abantu bakanuye amaso bamureba kuri televiziyo bagahita bamukubakuba bamujyana yes ariko nta kipe yari afite yaramaze yasubije amasezerano muri Bija Olympique Bija ok nta kipe yari afite ariko nta wamenye ariye yakora akantu umukinnyi uri muri Suwadi ya Mali nubwo nta kipe yari afite ariye yagera muri iyo mikino Olympique agakora akantu urumva akaba APR ntiyaburiye ntiyaraye yicaye uyu mukinnyi bamusinyishije muri iyo hasigaye iminota cyangwa se isaha imwe ngo baburire indege Leonidas abagabo ba APR bamaze ngira ngo tumaze nk'ibyumweru bibiri tuvuga ko yamaze kuva muri Ghana yerekezayo nyuma yuko bano bakinnyi bandi bagenzi be bari bamaze kuza mu Rwanda ngo baranzanye na APR umumanager wa APR yahise yerekeza muri Mali yewe yarebye na match yabo nakubwiye yahuje under 20 na under 23 iyi under 23 ibatsinda ibitego biri ku busa yego arangije aganira n'uyu musore ibiganiro bikomeza kugenda bicumbagira APR yoherengereza iya make urumva ariko n'abatoza b'ikipe ba under 23 kubera ko APR yari yabagezemo nabo bakomeza kuyifasha kuvuga kumukomvinka kuza mu Rwanda urumva yego APR ikavuga ati umukinnyi nagera hariya akagenda adusinyiye bishobora kuzagurana yitwaye neza ashobora kubona izindi kipe zimubenguka urumva bakora ibishoboka byose kugira ngo uyu musore ave hariya muri Mali abasinyiye urumva mukino Olympique nibibereye Paris duhere kuri icyo kubibereye Paris habayo mu Bufaransa ibyiciro byinshi kandi bishaka abakinnyi bakiri bato kuko nafite 22 y'amavu kandi biba bishaka kurokirita muri ibi bihugu bya za Marine ba bene wabo bavuga ibyo Bifaransa kuba rero yagerayo abajenti bakaza guhihibika nabo mu cyiciro cya kane cyangwa cya gatatu yewe n'aba paruwasi baza nta wamenya bakaba bamuganiriza ibyo ngibyo koko bakaba APR nanjye nakagira byari byiza rwose byari byiza kuko kubahita bakamuzana bakamurukirita uyu ni umwe mu bakinnyi ba APR yangwa izaba ifite sezi itaha umwe mu bakinnyi bazaba bahenze ku mafaranga azaba aguzwe gusa rero ntidasi cyiza kindi bamukoreye ni uko bamusinyishe n'imyaka myinshi igaragara imyaka ibiri ibiri se ugira ngo ni myinshi ntabwo ari myinshi cyane isanzwe si ibiri ariko niyo bisanzwe y'ibitatu kuko iyo ushaka ko umukinnyi w'imyaka ihenze urumva nta handi utanga ibihumbi 400 sibyo akemera gusinyira iyo ine ariko nawe yakuyemo igifurumba ariko hari n'igihe wamusinyisha ine akazaza akaba flop ntabwo akaba flop burya agiye hano mu Rwanda nkunda ibi kuko nka urebye nka Tanzania abakinnyi benshi ba Simba yaguze uyu mwaka abenshi bari hejuru y'itatu ni bake bafite ibiri ejo iyo abaye flop ukajya kumwirukana ya myaka uyu mubare ufite amafaranga zira yamumubabarira nubwo tuba tuvuga ngo APR ifite amafaranga ariko rimwe na rimwe iyo yapfuye ubusa cyangwa se iyo byizwe ko iyo agiye mu buryo abantu batavugwaho rumwe leta twibuka ko turi igihugu rwose kitafite peteroli n'amabuye y'ahantu tukahutako kantu tukibuka tutapera nyamara ahantu urasesaguye yewe n'igihugu kiyatanga kikaba cyakwibuka kitape dusubiye mu bana b'abanyarwanda kuko tumaze kubona ko ibifaranga uhora utanga ari iby'agapfa busa none niho baba baboneye isomo ariko ngiye yiyo kiritoma yo ubwo ugiye kwangura yemeye aha ifaranga ryo sinarimenye nabajije ariko ntago ari munsi rwose Leonida y'ibihumbi ijana aya bari menshi ijana se hari izindi kipe bamurwaniraga urumva bakumwinginga cyangwa ko ngako ko kuvuga ngo nukajye muri Olympique kandi mu Bufaransa nabyo cyo Bufaransa kandi niyo muri Tunisia kumva ko ari muri Olympique nabo bamwifuza kugira ngo nuko ikipe nawe ubona ko atari ikipe wenda yiwe yari arimo itari ikipe mu makipe ya Tunisia akomeye cyane ariko kuba ari muri iyo Suwadi kandi irimo abantu bakina muri lokali si abakinnyi barenze batatu ijana yaba ari menshi rero kujya muri Suwadi rega ibyo byo twamaze kubona ko muri iki gihe ushobora kujyamo
nyine narewa bakiri bari kumwe post turebera abanyafrika bayirimo wenda nuko expectinga kuvuga ngo ashaka kuzitwara neza ariko tuvuge mutangaza ajyaho yaciye nabi ntabigwa arakora ntabigwa byinshi arakora ariko arane ku myaka nanone yiwe ukora umukinyo hagati ukinyo 10 nyuma mwataka na 10 umukinyo nyuma y'mwataka ko yakabaye hari utuntu yakoze tumwe na tumwe tugaragarara nta dushake utu assist tukakuvuga twakabukwi kuba tugaragara aya ntaki ntabigwiwe ikiza ikiza ni muto kandi ari mu ikipe y'igihugu ya Mali ariko mutangaza ntaki narakora ariko nyine nanjye n'icyo rabwiye kujya mu ikipe y'igihugu muri iki gihe bisigaye bitakiri turufu kuko umuntu ashobora kugira ubuzima ari uburyo byadogereye muri ikipe yabo nkuru y'igihugu suka abakinnyi benshi baseze niba twarabashwanye na federasiyo nibyo bya mikoro niba twarabonye ntuza wa wundi wa muri Nigeria ajya mu ikipe y'igihugu akina muri hefu kusuye aracyari muto aracyari muto ariko nta mibare afite urumva mutangaza nta mibare afite nubwo ari muto ubwo rero kandi kuvuga ngo ni muto n'ubundi abo yazanye suya ngo niba murusha ibiri umwe cyangwa gutyo ba mama dusi ariko bo urabona ko bari munsi nanone urebye nka nta mibare imuvugira ubaze nk'amafaranga baba baraguze ku mukaseri ayo batanze muri ekipe nayo bakamuha urumva kandi ari umukaseri sibyo mugeranye none n'umuntu ushobora kuba yatanga iyo pasi ushobora kuba yatsinda icyo gitego runida ariko nanone mu mwanya imibare yo muri Tunisia nayo iragoye nyine iragoye atakina muri Etoile du Sahel Esperance de Tunis zisohoke n'igihugu cya Club Sportif ariko n'umubona muri iragoye kubona imibare Stade Marien n'uzimubonamo nta ariko nanone izo za Olympique Béja na za Stade Gabesi biba bigoye ariko nanone kandi kantu k'impungenge nanone nkavuga se mutangaza aho hantu bene aho hantu ko mwigeze kujyana iyo nshuti ya nyiri imbibi agakinayo ndi yari umwana ariko nawe icyo gihe ko bavugaga byaba igitangaza ko uyu yakinyeyo kandi wenda yaba aciriritse cyangwa se adakanganye niba nshuti ya nyiri imbibi yarakinyeyo na biramahire na biramahire tuzi urumva bamaze yo kangahe none se bamaze yo kangahe zisoze ebyiri se kandi bagahita bamurekura ntibanamwifuzaga habura n'andi makipe muri Tunisia akomeye amureshyareshya iki nacyo nicyo kwibazwaho oya impungenge ntizabura rega mutangaza oya nta mpungenge itabura muri transfer nayitaho oya burya impungenge aho abantu bakunda kuko nabyo turazana kubigaruka impamvu nashatse ko tubivuga bikahita binagendera na peru ushatse na bya transfer niba twandikwana na muganire twazatatse nizo turimo ndumva niyo mpamvu tunagomba kugenda no muri aperi tugahita tukomerezamo nkuko wabivugaga twajya no mu mukino tukaza kureba uyu mukinnyi yarakenewe tukaza byose tukubisesengura icyarimwe ko nabonye abanyarwanda bari bwikinire nanjye ryo nanjye nashaka kubwira oya Leonidas umwaka ushize bari oya abanyarwanda bashaka kutagira twese turaza oya Lamte ntagatege oya Lamte nawe turahirika kwigwira oya turaza kubyinjira mu nibyo tugiye mu twagiye twari turi kuri mama dawe nyine ba tumusoza mbere yuko apeli ijya kugira impamvu impungenge mutangazanye nyine tuzifite ariko nyine tukabona ko kubagiye muri mikiro olympique wenda hari akantu impungenge ni ukuvuga ngo iyaba wenda hari imibare twabonaga imuvugira twari buse n'abashiduka tukavuga tuti azakora ibihari itwara musesengu wenda tuzanabigarukaho apeli ifite n'indi mikino muri sekafa tubyo na Lamte ntabwo tujya kubigira ntabwo aza kuyikina na Lamte wenda ntabwo arakina mace ya kimwe 90 turaza ku byose tujye tugiye kugarukaho ariko twigire mu mukino imibare igaragaza ko ikipe yakiniye mu mikino 44 yatsindiye ibitego 4 iyi ya Beja pasi Olympique Beja pasi ntabwo ari kuzerekana nibyo rero Leonidas yavugaga izi kipe ntoya kubikwereka urabona barakwereka ko yakinye Ligue Pro imikino 18 hanyuma za play out 12 play-off yabo ubwo play out ni akabanziriza play-off gutyo si mbona ko bari na play-off ayikina imikino 8 Tunisia Cup imikino 3 na Confederation Cup yarayikina imikino 2 ariko niyo kipe cya muri wabo muri Banigira ngo muri Mali ni ikipe y'iwabo muri Mali aya ntayo ni uko baterekana ikipe yavuyemo ajya muri Tunisia ariko irahari ubwo ni Stade Malien byashoboka urabona ko rwose hari utugaragara duke ariko nta bigwi nyine nta bigwa aragira ariko aracyari muto
Urya muri mari habataranyishe. None muri ibi byabana. Urya eh habataranyishe. Ko nureba urutonde rwabo rw'abantu bo muri Zarene. Abantu bo muri za Notigamo. Wasanga abakinyi batatu ni wa Mazembe, ni uyu nguyu urumva? Nundi wo muri Stade Marie. Kuba wahamaga batatu babanyi bakina muri Afrika. Kuba wahamagawe rero muri abo bantu nabyo nako nakandi kagasefe gashobora kurisha. Yego. Kagaturufu gashobora kukwereka ko umukinyi ashobora kuba yatanu. Ayihagazeho. Niba hari amatara menshi ugahamagarwa muri batatu b'imbe bakina ku mugabane w'Afrika mu bandi bakina iburayi akona kushobora kukagendera akibazaho kabisa. Pirina Maperi na Leonidas agufasha avuga ati hari nyunganizi zikenewe burya nicyo ni imikino ifasha ni imikino yo kureba abakinnyi kavuga uta hangaha coba kuba nubwo umukinnyi namusinyishije nta kirimo kandi ntabwo wabubaye burya nicyo mapinduzi yafashije bituma Maperi yohereza abakinnyi muri za Marine waba ubaye uwa mbere nkuko namutangaza agiye abikomojeho kuba wakwibeshya ukagura umukinnyi ugasanga utazamukenera cyangwa se ugasanga waramwibeshyeho. Tangazo uragiye uti rero hakenewe n'umuwinga wavuze uti barafinda ntabwo gifindura neza bose barafinda ubona ko amaze kwirara ko ari umukinnyi wenyine kuri uwo mwanya nta wundi muntu afite urumva biragaragara ko kene wa muwinga uza umukebura ariko se sicyo kizanye mamadusi oya ntagara umuwinga nuwe n'umwataka abadusi ni wo gucaringa inga bawoma ariko nawo mbona bakeneye umukinnyi aho kujya bagure karindwi bagura umwataka aho kujya bagure nimero karindwi sibyo oya buretse gatuma mamadusi uremera ko ari uzabasha ariko anga kubivuga ntabwo umwemera ariko anga kose yataye nanoza n'ubwana wenda ntajya mu kibuga we sibyo oya banza usesengura ariko ibyo byo mu kibuga se naho yakinnye ntabwo ari bwo bwa mbere ngiye gutangira kinyo n'ibiki byose ariko ngo ikipe ya kangahe ya gatanu muri champion iyi ubundi yagana twavuga ngo ni mu bihugu bikomeye aho rero uri aho uwo niwo murongo biga nibyo nizo nama nziza ugira pe urusha abayishyashyariza ngo waje nyuma ikintu y'igitangaza rwose apeli turayivuriza kuzagera kure uriya n'umwana ushobora kuza ugacisha ku mpande ukamwigisha uko bakina yo ugacisha ni umwigisha nta nawe maso urabibona ko urwo hakenewe abakinnyi bane ngiye niba amaze kubara kuko mwebwe muri kwihuta mutabara ariko bane urasohora twavuze ko muri axe hari umukinnyi no kuri gatatu hakenewe umukinnyi abo si babiri tukavugana n'umuwinga umwe n'undi mwataka ni bane muri batatu bari basigaranye ndanagarukira Leonidas na kabiri burya washyiraho umwana azakina imikino mpuzamahanga nanone niho nakubwiye ngo ni ugupfa guhekeranya buri kanya ikipe n'ubundi ushobora kubazanega n'ujya mu matsinda rega nabyo gahunzota oya iyo ugura na ibyo byo nyine ushobora kutayajya uyakiyemo ufite undi mwanya wo kuzongeramo uwo mwanya njyewe nunza nzotanga namutiza ibyiriye umutiza nibyo nibyo nyamara ibyo Leonidas avuga nibyo nzotanga ushobora kumutiza muri Mali shampiyona abanyarwanda ntabwo baremeza ngo bazakina abanyamahanga wenda umunani oya peri yabishatse biraba nibishaka bizaba mutangaza nibitegeka ku mupira yonyine oya n'andi makipe ntacyo biyatwaye ikibazo muri kwanga gusubiza inyuma bo mwaguze njyewe bamwe barambutabona abirukana none nubwo naba nyibaho wabisezerera ukazana abandi neza ugahita uyabasubiza aya mafaranga bakayagusubiza waba ahandi aka kanya ntabwo byashoboka ntabwo byashoboka ibubu nayo ntayo nubwira ngo wari nashaka ibubu nongera utsindisha ikipe mu nkiko ntazi ikibuga kimwirukana sibyo mutangaza ngo umwataka rutayiza mu mwanya warakenewe njyewe ibyo yakoze hari ufite ibikorwa yakoze ariko no hagati mu kibuga washyizemo umuntu oya ntakaguze umuntu akubwiye wowe nukomeza kubona ushaka Sadio Kanuti yatandukanye na Simba yose marije wabonye amafaranga iri mu gutanga ni na peri nayo ni ikintu gisigaye irazana abadashakwa n'andi makipe oya ariko ntabwo Simba ntabwo yagenda uvuga n'ikipe izana amafaranga oya yamushimiye ntabwo yamushimiye yaramushimiye pe aha ni nk'uko ejo bundi wamubwiraga ngo ushaka kugira ngo na peri uriho Simba yirukanye nayo icyo wamugariye wawe yagiye kugura bejo na iryo gura naryo simbyemerare urazana uwo iyi kipe yirukanye ubwo se ni biba yamushimiye wowe Leonidas rata Leonidas niba aperi ifite urumva Rodwar umwe ikagira Ruanga babiri yego ikagira na Dauda abakaseri batatu urongera wundi Mediane ya Rayon Sports izabica ndakurahiye abo ngabo nini ubwo nayo ni yikamate nyine oya peri wibara kuri Rayon niyo yashyiramo Frodoar na Pichu bashobora gutsinda Rayon mu mpamvu izina ziriya urumva ubu na buriye champion abayitwara akaza
urumva imbere yabo turaba rapper izasohoka yagira gutya igahurana na Jack Casablanca zikagigira rapper ukavuga uti kweri ina rapper ni nyamukandagira wowe se wowe yabyuka ikahita byuka uravuga uti mama dusi na kana kaje kurerwa icyurungi abanze bakagaburira babanze bakaha ibyo nkoko wasara tukabona karamute na koramute nawe ntambaraga mu kasa nabakeneye kugaburirwa efini nkoko mama bukaje kamuri urumva none se muri bashakashatsi bwa fixing navuze ikibazo icyatumaga fixing ibaho suko ngo abakinyi batahembwaga barampite nabo barashonje nyine baba kubita makoko na mayisiri byose wabuga ni babanze bakome Dauda Sendu nawe taye nayo itayiwe irakemangwa mutangaza ariko we no mukasera yigeshwa kwa bihindura we na Ruwanga aha ubwo tubonye abakinyi bane apel kene bagaragara rwose aha rwose ariko bigasaba ko ibanze umunya umunyamarije arankwire gusezera nyine apam aha umwe sibyo babiri babanyamahanga uwitwa Picu yego shaka nundi yakwirukana rega niyo yaba imaze kugira umunyamahanga wundi urimo undi nawe bagomba kujyana mu Rwanda ariko Arsene Arsene nanzotanga ariko oya nzotanga ko ariko wishyira mingwiza mu Rwanda cyangwa no guru umunyamahanga cyangwa abanyamahanga uzabakisha ko bose umunyamahanga nawe bamugurenye oya nago agura abanyamahanga nanone kuri kabiri wundi sigaho ariko se wundi se nakubajije mvango niba kinana n'abanyarwanda bwo buvuga sibyo niba defense yagazemo abanyarwanda babiri kandi bejo bashokuza umunyamahanga muri abaguzi twavugaga muri defense wenda kasanga rushayinusi cyangwa crema sibyo nubwo nasanze iriya myaka bagenderaho kubona umunyamahanga ufite experience y'abantu banyarwanda n'igihe bamaze gukinira bafite umukino ku maguru kuko hari ikintu wavuze nanjye ndacyumva aba bakinnyi bacu b'abanyarwanda bakina mu ikipe y'igihugu zose mu ikipe z'igihugu zose muri cane baba barimo muri nasionali yindi muri zo anda muri zo anda oya iy'igihugu bayinjiramo bakiri bato muri anda baba bariyo ugasanga imikino bamaze kujya na experience iraruta wa wundi wahamagaye muri cane imwe sibyo ikipe zose zahanze zigarwana namwe abanyarwanda mukajya gushaka uwo mukingo nuko yahamagaye mu ya cane ariko ugasanga niyo kipe yiwe yakinnye nta champion ziri garakina nkuko wenda uyu crema amaze gukina muri izo za APR Champions League urumva ako nako kabaga turi ariko baba ari kibanda batubwiraga hari abaguze ikipe ko hari abakinnyi batubwiraga bamaze kwita igihugu muri ikipe ya Nusa iyo igihugu yari muri ikipe ya yaje muri ikipe izakina na Rwanda oya ndi bakubwira ngo si akambo niyo bashakaga ikipe ariko ni nige kugura abakinnyi bagifite amasezerano mu yandi makipe nana si akambo niyo yarafite nibashatse kumugura bakabananiza oya ntabwo nta nticyari kirimo ahubwo bararokotse bazashimira Ricky Banda afite amasezerano muri ikipe wayagura eh cyane urumva ariko nawe ukavuga uti nawe wamushimye nyine wamaze kubona no gushimwa kwiwe ubuse kuri mukubwira na munyagana ni wabonye uburyo akina reka tumurebe ni match ya kabiri nari nakwemereye nyuma yitwa Chabalala igihe APR yari kugura Ntuzi Traore umva urumva ubu nawe yagiye muri Traore nawe ari kumwe n'ikipe y'igihugu urumva rero ikintu gihari nakubwiraga muri iyi metode y'umutoza shamuntu ariko natse interview kugira ngo wumve icyo yavuze oya turamwumva nta kibazo banza nawe umugira icyo umuvuga ariko uyu mutoza udefanda APR ndabizi mujya muvuga ngo iki dadire mwajye mupfa nawe mumubwira ati uradefanda cyane yibuka mu gihe nazize feri proje atuherekeranya abakinnyi n'ibiki n'ibiki urumva yego none haje none ubikwereka we ariyo natsinze agatego kamwe ku ikipe ntoya nka Singida urumva kandi muri match ebyiri ko na polisi yashoje nabwo yazanye nta nkuru yahise aparika polisi iramwataka yazanye Ruwanga azana Suwane impungenge rero urumva kuzigira hakiri kare impungenge wiyo muntu wiruka no kugu ni gupfa niko mu kinyarwanda baca afite ariko nawe azi kwanima wanguriye abakinnyi banakigenda azi kwanima match ubona agendana nayo ariko uko bajya nawe mwataka rero ni data agenda agira ubwoba nk'ubwa mico agenda asubira inyuma bacuvuga ko baza uyu post nace yitangira rwose ubona gukina ari ugukina bakina neza ariko igitego cyageze ku minota 70 ngo bone ikipe itangiye kubucura icyo kibuga minota 80 ubwoba buramwisha sibyo ikipe nk'iyi ufite abakinnyi b'abatekinisiye kuri benshi kari match yo kutestingamo atari match yo gutumye sekafa yako kanya n'ibya bindi perezida yagiye ababwiye abacamani wa APR ati twamweretse ibikombe tumaze gutwara ya sekafa n'ikishaka kujya mu bindi urumva leonida niba wowe nawe wowe wabiserutse tabaye ariko wese umunyabwoba tuzenganya abakinnyi basanga bahekeranyije kugira ngo abone ko yabona intsinzi ariko ubwoba bufite nibwo wabanye
Mache y'igikombe kiri open kitazakuvamo n'igikombe batazaguha amafaranga ya polisi. Tubonuzanye Rwanda, tubonuzanye Swani. Kwe muntu bazamwirukanira kuri Simba Day mbibona. Kuri Simba Day. Oya deje muri muri Seka. Iseka fisha gusiga mu gitutu gikomeye cyane wa mutoza. Kuberako biragaragara ko na ubwa ugiye gukinisha ikipe yawe uratinye. Ariko asa nano navuze ati banzaniye abakinyi bantakije. Yewe ni dasi. Abakinyi urabashyira mu kibuga urumva ukaremekanya bose ukavuga ati bura nuza Froge. Ya baravuze ati nagukinisha nuzuri yande. Benjamin. Benjamin. Amushiramo kuri match mu kubita bitandatu. Simwe mubonye wa muntu wanyu nababwiraga. Ati Rwanda yagomba guhekeranya nande na Picu. Niyabateretsemo. Ati si kumbona Mediane yari yambaye ubusa abantu bombi ko nakigenda. Sibyo? Nundi rero nabe ngo natanga umugabo. Ariko umutoza aracyapfundikanya ntabakinyi arabona. Ariko se nanone mutangaza. Aracyapfundikanya. Niba wasesenguye tugasanga ku myanya hose nta kintu kiriyo. Uti umuntu bamuha umudefanseri kandi baraguze waho ngaho. Umunyamahanga. Uti bamuzanira umwataka. Hano hari ibintu turi ngaho. Nakubwiye ngo barafinda basanzwe ukavuga ngo ntakigenda. Nakubwiye ngo hari ibintu turi ha ngo umukinnyi ngo ni umwana ngo niwe ukwiriye kuza muri ekipe. Ariko ugasanga ntashobora guheka ikipe akiri muto nawe. Buriya abanyaburayi bagenda bakwigisha ibintu byinshi. Bo bagenda umukinnyi bafite ubwo ryo bamutegura. Sibyo? Wowe ukaza ugahita ushinga abanyaburayi. Uwawe ntakina ama junior sibyo? Ntabona reserve team. Urashaka kuvuga nde? Oya nyine mbakinnyi bato. Wenda nk'uko reka dufate nk'urugero nka Suarez cyangwa Dauda. Fata nka Gilbert aho. Ahetse wenda Espagne biri kugaragara. Nawe ukavuga uti yeye tuzaza n'ukiri. Buriya na bariya abanya Espagne ntabwo baba babiteganya ko azayiheka. Yego. Bamuhera mu bana, bamuhera mu bana. Nugira ngo ubuyamini ya Mar bamushyiraho pressure ngo hike ikipe. Bo babona bamuhera mu bana. Bamuhera mu bana. Baramutegura bikikora. Kuko bo bamuhera mu bana. Sibyo? Bamwereka icyizere bazagenda bamuha igice gice sibyo mu gihe aba banyafrika benshi dukina kamere ya gakondo sibyo si ibintu uhera mu bantu ukinye junior ejo bakakwitabaza bavuga ati uyu mwana twabonye ni muzima nazamuka na myaka ya 17 sibyo kandi afite 15 babona ni muzima muri 17 bakavuga ati najye muri 20 ayifashe nayo turebe ko wa mwana azavamo produit sibyo ariko iwacu umukinyi arabyuka yatumbukizwa bamuhamagara mu ikipe y'igihugu ati seve yayibonye ubwo ni uradufasha ugashaka byabiri twavuga ugashaka ibindi bintu by'ahandi hantu ukabibura utari ko kuko bamuhamagaye mu ikipe y'igihugu wenda yidumbukije yatsinze ibitego bibiri umunsi umwe uti utu uyu ni wewe uyu ni wewe niwe kizigenza nta mibare ahavuye nta statistike nta kipe yahetse ukaza gushaka umwikoreza pe uko nkarewe udasabivuga mu Rwanda tujyana nshuti hanze bamubonye muri cyane avuga ati cyataka twakirema abanyatuniziya urumva tuzi gutoza tuzi gutoza abanyarwanda n'abatoza gifite gifite na taye nziza ni iyi n'ababedi niko babira amahira pe ariko tugaze kwambwa tsise aba bantu bwo bari botsaga ibigori ara muri APR Football Club wa mugani wa umutoza oya ari umutoza w'umunyatuniziya witwa Kamfire Masudi ni wakundaga ijambo botsa ibigori Kamfire bamuhaye yatwaye igikombe muri APR cya champion banamubwiye ati rero tugiye kuzamura abana bo mu ntare rubona nibo batozaga kandi rubona mwungirije urumva Nizari yarabasetse cyane agati ba bandi babyuka nta mutoza bafite undi yicaye ari kuri benshi yanjye nk'uko agiye kubatoza niba mumbwira bazavamo bagiye gukina APR umwaka utaha mukansaba kujya amatsinda urumva ubwo rero uri gushidikanya ku migurire ya APR nk'abantu hari ibintu barimo barareba umukinnyi ngo yahamagawe rimwe ibyo ukaba wabigendera yansi ukabigenda ku myaka ye kwihangana bikazakunanira imikino ni mike nkaramuta umubonye rwose wajya kujyana kimwe oya rero afite imyaka 27 ntabwo wamugeranya n'ibyo naho yakinye igenezi oya we yibereye bya fixing ni imibare we nibyo yiberagamo nta bindi abadiringa ni pari diringa ni pari byo nibyo yiberagamo ibi bintu rero byitwa aba bakinnyi mubanze murebe asuane ubyibitondere nyine badauda kuko nkawe waravuze ati uyu munyamari arambwiye ngo nibisuka ngo APR ngo irakubite yakunkumura mu minsi yo hano aba bakinnyi bafite imyaka koko ariko twari tutaricara ngo tu bafite imyaka koko ku myaka ureba na faces yabo hari abo ubona koko ubona koko imyaka ntabwo urabibona ko ari muto n'uzuriya Dauda sibyo karamte ni kubona gakuze n'uriya mudefanse rega yurebye na fahe rwanda simbonaga meze nzega bayo nusu rwanda nusu ibaze kugura uriya mudefanseri n'ibyavugwaga ngo bigiye kumutakazwaho
akaza arutwa na Yunusu. Urumva? Eh. Ko Yunusu utaje kufata iyo kosa Yunusu yakinye inare myaka 2. Urumva? Ari umwana. Eh yaraciye muri la jeunesse, rero ni tase yakinye mu mwaka. No muri cyo ntuza yakiyovuye urumva? Yagenda kina mu. Yunusu araza, urumva? Azamuka muri APR inkuru guhera 2019. Oya ariko se wabura umudefenseur umuruta. Umurusha. Nyina na jara nashatse kukubwira ngo. Kuko nago Clement niba afite imyaka 22, urumva ni 3, sibyo? Uramugekiranya na Yunusu imyaka nawe 23, sibyo? Ubahekesha pe. Ubahekesha pe. None uzanye na Suane wa 22. Nawe bajya ku Noneho banamurusha. Baramugaze mu bikorwa. Uretse bibi sibyo nakubwiye se mutwe bwe no gukangwa n'umunyamanga mu muntu witwa umunyamanga. Yabindi muri karitsi umuntu abangwa n'umuzayirwa n'umuzayirwa. Bose bagakangana nawe. Ko n'umuzayirwa. Wamutoye muri championa ngo ya Senegal ngo bwo ikipe. Kuko na upanze y'u Rwanda nta ukirima yaburamo. Yego. Urumva? Bura nubwo duseka rero ndasi babonye binjeme hari ikintu bavugaga mu bakinyi ukabona niyo akuye umupira rero ndasi ukabona kiravuze reba nk'amugoroba bose bamaze guhekiranya yo ajya gitego inuza yitsinze Yunusu urabyibuka foste ninde wakamye defense kuko nina nabwo ariko kuvuga ko bibona biri champuse Suane ntavuga sibyo ariko bamakeneye wa mu defenseur ukangana bagenzi ubireka ko bagomba gukina sibyo ubashyira mu mukino buri kanya sibyo wa mukaseri w'umwana wabonaga ko ruhanga ni uvuga umuyobozi ugere ikintu ikintu kiriho mutaka apeli apeli nije ku isoko ishaka umudefenseri urusha Clement urusha Yunusu urusha Suane nziye mikino muri departement apeli yagakwiye kubifitemo umuyobozi niba ariko nabyita niba ari muri defense menya ngo mfite umuyobozi uza kuyobora abantu bagarashaje ariko abari umuyobozi tubibona sibyo ntabwo ntabwo ruhanga ubu yatangiye gukina ibihe nuko yabonye umutoza umwikizere sibyo none akanavuga ariko hari n'imyanya ari n'imyanya burya basaza bakina eh bemerewe umudefenseur w'umusaza nta kibazo apfa kuba afite ubwenge kandi ari umuhanga afite nkuko ba Thiago Silva bakina Thiago Silva se nta kina kariye buri kipe kandi kagira ku musaza buri uzamurebe manzi yakora iki ariko manzi ubona yo buranje burya muri umukaseri w'umusaza ashobora gukina afite undi mukinnyi afite uwashora uwashora ngo arubonekana nkubwira byamushoraga byayongera ndacunga igikinnyi cyiza cy'igihugu burya abawinga ni ukenera abana babangutse abakinnyi b'imyaka mito izo za kabiri gatatu karindwi icyenda zama winga zihuta burya n'icyataka gishaje wagituka gifite abakinnyi bagishyira imipira se ni ukuvuga ngo uru ruti rw'umugongo rwose rw'ikibuga umuzamu yabashaje umukinnyi wo muri axe yasaza uwo kuri gatandatu yasaza n'umunani burya yasaza n'umwataka yasaza ariko impande zawe zikaba zinyaruka kandi apeli burya mu bintu yakunze gutunganya impande zabaga zikomeye babyita kunyaruka abaswahili ni mbiyo umukinnyi ukina ku ruhande aba agomba kuba anyarutse niko babyita anyarutse yihuta ubwo rero apeli tuyicumbikira aho mutangaza gitwanze ko ikeneye kugira abakinnyi